utayishimiye ugira atya akabwira abaturage ngo murabona ngiyo dushatse ngo kugira ngo ikintu ngo dukora atumwanze arakirwanya urwanda rurarwanya iterambere ry'Uburundi hanyuma buriya ngo bigende bite nsabe ibihugu biriko bishyigikira iterabwoba mu Burundi na cyane cyane iki gihugu kibanye cy'u Rwanda koco vibuzimu kikajibuntu umugabo ukomeza guharasinga urwanda utinyuka kuvuga urwanda ngo ni ruvibuzimu ubu ni gutukira ni gitutsi kibi ku Rwanda igitutsi kibi ku Rwanda urwanda ni ruvibuzimu rugibuntu ngo nibindi nk'ibyo byose nindayishimiye wifuzaga gashoza ntambara nindayishimiye ahubwo wifuzaga yuko urwanda rushobora kuba hari nk'igisasu cyacu ku Rwanda kikarwa hakurya ku butaka ubwo agahitamo n'icyabwira abaturage tidore nibo baturiye imbere mugabo kuva 2021 yaragarutse avuye muri Kongo ageze ku butaka bw'u Rwanda yahise yigira kwa Eugene nuko Eugene aramubwira ati shaka ukuntu Said Rumisha icyo bakoze bahise bacukura umwobo hariya muri iriya nzu muri iriya ndake naberetse ejo umugabo yinjiramo uno mugabo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rurasobanura yuko nta makuru yari afite y'ibibera mu gihugu uyu mugabo ikindi kintu giteye ubwoba mwabantu yaragifite indangamuntu irimo ubwoko indangamuntu yuko bwahabyari ku butegetsi bwahabyari imana imwe yabagara imwe ngo hutu tutsi twa igitondo cyiza ibihe byiza kuri mwebwe mwese mukomeje kubana na Muhabura TV kuri mwebwe mwese mukomeje gukurikira stories zacu isesengura makuru na gahunda zitandukanye zitambuka kuri uyu murongo mugari wa Muhabura TV twinjiye ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa gatanu birumvikana neza yuko turi mu mwaka wa 2024 reka nizere ko mumeze neza mwe muri mu bice bitandukanye batameze neza nimukomeze mukomere mutegereje nyuma ya none biba biri bishoboka yuko byaza gukunda kandi bikaza gukunda neza cyane iki gitondo rero murabona ko mbyukanye imbaduko cyangwa se ndazindutse kugira ngo tuganire tujye kwinjira mu mboni mu karere yacu iki gitondo ni mboni mu karere ibikubiyemo amakuru menshi cyane menshi rwose ni amakuru agize kudukura ku butaka bw'u Rwanda tukajya muri Kongo tukaza kuva muri Kongo tutembera ni Burundi hose tuba dukora triangle kugira ngo tugende turebe uko karere kacu k'ibiyaga bigari karamutse kugira ngo turebe ni ibiki biri gukorerwa kuri ubu butaka abakoze subscribe mwese ndabashimiye abatarabikora ni igihe cyiza cyo kugira ngo mubikore mwinjiye mu mbaga ngari tubana nayo umunsi ku wundi nibyo agaciro rero tumaze kuzura 45,000 barengaho gato ubwo nyine murakomeza kumva hafi uko mubishobojwe namwe kuko buri hari n'igihe cyanone kiranagoye ariko byanga bikunda mumenye uko amakuru mugomba kuyumva niyo mpamvu nange rero ndi hano nta kandi kazi ngira no gukomeza gucukumbura inyandiko no gukomeza kureba ku masoko atandukanye muri buri nguni nta kandi kazi ngira rero mwizere yuko nica hanga kugira ngo amakuru age bageraho kugihe kugira ngo amakuru kandi mujye muya abagiraho yizewe so mu nkuru nyamukuru yo tugiye kuzinukiraho mu iki gitondo inkuru yabaye kimamo ku butaka bw'u Rwanda y'uyu mugabo witwa Emmanuel Ntarindwa uyu nguyu yafashwe n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ni inkuru yiri wicaracara mu bitangazamakuru ku munsi w'ejo gusa buri muntu wese yibazaga ngo uyu mugabo yafashwe ate uyu mugabo arumaze imyaka irenga 23 mu ndake mu mwobo aho yabaga uburyo rero ribu yacakiwe n'umugabo nabwo bumaze kujya hanze nibyo nje kubatazanira mbabwira uko byagenze ariko ibintu biracyagaragara gukomera kwinshi cyane biracyagaragaramo ubwihebe bwinshi cyane n'uzo kubyumva rwose uraza kugira uti ibintu kukiremwa muntu ubundi ni ibintu biteye ubwoba n'inyamaswa sinzi ko yapfa kubaho muri buriya buryo ariko we n'umugabo yarabibashije nibyo turaza kuza turebera hamwe rwose uko bimeze nituva kuri iyi nkuru rwose isa niyajegeje abantu ku buryo nabonye n'abatanze ibitekerezo mwese mwomiwe muragira muti taka nakumiro ati ibi ni ibiki banyarwanda so ni ku butaka bw'u Rwanda nyine ntaho amakuru ataba buriya kandi amakuru agiye atandukanye ku butaka bw'u Rwanda turaza gusohoka mu gato twinjire ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari intugunda mu santeri ya Rubaya mu mujyi wa Rubaya wamaze gufatwa na M23 uku gufatwa kwa Rubaya na M23 abahanga bamaze kugaragaza yuko nibura 70% byakuruta biri munsi ya buriya butaka rero ngo ni ikibazo gikomeye cyane kuba biri mu biganza bya M23 yabanje guhakana yuko itazakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ariko abaturage bari hariya batangarije VOA cyangwa se Voice of America bagira bati reka ahubwo bazacukura byanga bikunda bizakorwa ati kandi noneho dufite n'ubwo bukomeye uko intambara tumaze iminsi twumva iciriritse ku buryo twaba tugiye kumva ibintu bibi cyangwa bikomeye hagati y'igisirikare cya FARDC n'umutwe wa M23 nyeshyamba za M23 bati kubera yuko ubushobozi bagiye kwigwiza wariya buteye ubwoba ati amasaha 24 kuri 28 abacukura bari gucukura kandi bakabigereka kuri M23 kuri kwihisha inyuma y'ibi ngibi no kuhe ibyo nibyo tugiye gutazanura turebe uko bimeze dusasanura kana kariya turebe uko byaba abihagaze gusa kandi tuba dukora triangle turahita dukomeza hano ku butaka bw'u Burundi na nubu abantu bose bari kureba naho bagira bati se president ndayishimiye uri gusaba abasirikare kuryamira amajanja koko umwanzi uri gukomanga kukwinjira mu Burundi arabaturutse he
muba bari kubazanya bati ese ni rede itabara abandi batese nu Rwanda ko rero gahorashyira mu majwi muri no minsi bagira ku Rwanda rero bagatuza bagakurwa gatibe bakabiganiraho ku buryo bwimbitse cyangwa se burambuyeho bati u Rwanda kuri no nshuro nizihe mpamvu eshatu zatuma u Rwanda rwinjira mu gihugu cy'u Burundi rugiye ku Rwanda abahanga bakurikira uno mugabo ndayishimiye ni umugabo wagize icyo twita totoferia cyangwa se sinzi ukundaza kubivuga mu kinyarwanda ni umugabo wagize ugutsindwa gukomeye ku butegetsi bwe kuri manda ye iki gihugu cy'u Burundi kiri mu kangaratete barundi bavandimwe ntabwo ari ugusebya iwanyu n'ibiri iwacu mwabibonye ko bitagenda neza turabivuga ababicanyi bagenda bafata mu myobo hirya no hino turaba batangariza ntabwo tubahisha da ngo u Rwanda rukomeze rushashagirane mu maso yanyu niyo mpamvu bitazatubuza kubabwira ibitagenda neza uyu mugabo mwatoye ariko hari abambwe abarundi benshi mwambwiye ko mutanamutoye ngo ari integurwa ya perezida Petero Nkurunziza uyu ndayishimiye rero wagize ugutsindwa gukomeye ku butegetsi bwe iturufa asigiranye ryonyine yiganye ikinshasa kuko yabonaga yuko hari bishobora kuba bikora perezida Tshisekedi yagiye agaruka kenshi cyane imbere y'abaturage bababwira ati dore byanze n'u Rwanda ndayishimiye aho yageze akavuga yuko ngo n'ibikorwa by'iterambere bikorwa i Burundi ngo banze ari bo babisubiza inyuma none uyu ushakashatsi uko z'ubushakashatsi ukibaza abo banzura ababura niyo yaba redi tabara ku buryo bugaragara nakantu gatoya ku butaka bw'u Burundi ibitero redi tabara yagiye igaba ku butaka bw'u Burundi nabyo ubwabyo byagiye bigaragaza icyo muri iki gisirikare cy'u Burundi so benshi rero n'umugabo ukomeza guharasinga u Rwanda gutinyuka kuvuga u Rwanda ngo ni ruvi buzimu ubu ni gutukira ni igitutsi kibi ku Rwanda igitutsi kibi ku Rwanda u Rwanda ni ubuzimu rugibuntu ngo nibindi nk'ibyo byose nindayishimiye wifuzaga gashoza ntambara nindayishimiye ahubwo wifuzaga yuko u Rwanda rushobora kuba hari nk'igisasu cyacu ku Rwanda kikarwa hakurya ku butaka ubwo agahitamo n'icyabwira abaturage ati dore nibo baturi imbere dore nibo byanze ariko u Rwanda rwamubereye ibamba nyine cyangwa se rwamwiritse ko rumuruta muri politiki kugeza amagingo rero byinshi mu byifuzo yari afite ku gihugu cy'u Rwanda bimwe ngo nabyo byagiye binagwa mu mazi abahanga rwose begeranyije ibintu byinshi baricara baraganira bati byanga bikunda aya matakira ngo yandayishimiye asa nk'agiye gusiga ubusa yanga bikundaraza gusiga ubusa kubera yuko ibi yabitangaje izina u Rwanda rirakomeza kugaruka mu kanwa ari n'imbere y'igisirikari ari imbere y'intwara muheto abahanga rero bati ibi nibwo buswa bwa mbere bamwe muri aba bagabo bacecetse cyane urumva ari kubereka yuko ngo hari ibitaratumye igihugu cye kigenda neza ejo yajye mu zindi nama zimuhuza n'izi ndongozi akivamo ati nimwe muri mbwi igihugu nimwe musambura igihugu nimwe mu gisahura nimwe muri kunaniza mwibi igitoro nimwe muri kunaniza murya ibiturire munabitanga n'ibindi nk'ibyo byose hanyuma yabo n'ibintu bimurenze yumva ntawe umwumvise nta n'umubwiye ati biragenda bitya yaba ari imbere y'izi ndongozi ati rero umwanzi ntarakura inkota mu rugo bati ni muryamira amajanje biya bisabye intwara muheto z'u Burundi ariko zireba naho zigira ziti se nkuba ratubwira ibiki arimo aratwohereza mu ntambara z'umwanda muri Kongo zidafite icyo zitumariye twebwe ubwacu nk'abenegihugu yarangiza tukumva avuga u Rwanda baramwihorera benshi cyane ntibagira icyo bamusubiza ariko we nk'abantu baba bagomba kujya kuri podium nyine bakagira ibyo babwira abaturage baravuga nyine bagira yabo niko mu kinyarwanda bavuga so uyu ndayishimiye rero abantu benshi bongeye kumugarukaho cyane bagira batari kuyu mwanzi avuga bakavuga u Rwanda se n'uci nkiriramo icyama yarangira kamera nk'uri kumutsinda turamwita nde umwanzi ubundi watera u Burundi akakanyaturuka he ikibazo kigaragara mu mboni y'u Burundi kizwi cyakabaye ikizwi na leta y'u Burundi yakabaye redi tabara kandi redi tabara nayo ubwayo ifitanye ibibazo n'u Burundi n'abaturage b'u Burundi nyine bifitanye n'ibibazo na leta yabo ibi bintu rero byo guhoragara u Rwanda mu kanwa cyakora u Rwanda baho hari ikintu umuntu atatinya kuvuga u Rwanda rwetse ibihugu byo mu karere bimwe mujyi bagiye bakimbirana yuko rumaze kuba rukuri muri politiki ni rukuru cyane muri politiki ni rukuru muri diplomasi ku buryo rwose bugaragarira n'udashaka kubibona ibi rero biraba ikibazo cyane ariko nanone bikaba bya biturufu kuri aba bagabo bananiwe gutegeka ibihugu byabo mu rwego rwo kurwitwaza mu rwego rwo kurushyira ku meza y'ibiganiro buri gihe iyo bagiye kugira ibyo basobanurira indongozi bakorana niyo bagiye kugira ibyo basobanurira abaturage kubitagenda neza ku butaka bwabo nk'ubu ndayishimiye ugira ati akabwira abaturage ngo murabona ngo iyo dushatse ngo kugira ngo ikintu ngo dukora atumwanze arakirwanya u Rwanda rurarwanya iterambere ry'u Burundi hanyuma buriya ngo bigende bite kuva 2015 bari bagiye gutembagaza ubutegetsi ku bitari bimeze neza ku kaga baboraga mu Burundi mwabirutseho nyine barahunga barahunga of course kandi bagombaga guhunga nyine nk'uko babigenda noneho ikintu gikomeye cyahise kibaho imfashanyo zinjiraga mu Burundi zo zarahagaze hafi ya zose uko guhagarara rero urumva niba baragiraga bati nimwumvikane nabo barundi bene igihugu bari bagize ibibazo kugira ngo batembagaze mu bagira impunzi bazi bafatikanye mu buryo umwe cyangwa ubundi babasa n'igihugu ibyo byarabananiye bati rero ubwo nimuhame hamwe
musome ku rugo mwishigishiye kuko abahanga benshi baragiraga bati nubundi ni Burundi rega bwagaragaraga yuko ibintu bitameze neza muri umwe cyangwa ubundi rishora mari ritagishoboka mu Burundi byanga bikunda investors binjiraga hariya babibona so ibyo byose rero turaza kubitazanira gusa turaza gufata indege gato twerekeze muri Senegal bwa mbere imbere ya kaminuza hari Dakar Osman Sonko ni byo jambo rirerire yaravuze imbere y'abanyeshuri n'abandi banyacyubahiro batandukanye yagira ati ubu Faransa bwa duteriye umwanda mu gihugu ati kandi bufite yashinje ubu Faransa nyine kuvogira igihugu cya Senegal Abafaransa bari kugenda nabo batakaza amaboko yabo ku butaka bwa Afrika n'umugabo waje kubwira ati nimwongere muhindu ntekerezo mwibaze impamvu iki gihugu kigifite ibirindiro bya gisirikare muri Afrika ariko ibi bintu nange naje gusanga harimo harime kuti ibihugu bikigiri base za gisirikare ku butaka bwa ubu nibwe bw'umute abafaransa bagira base za gisirikare muri za Nigeria za Burkina Faso purukiririzo ariko uyu uyu mujene w'imyaka 49 Osman Sonko wagizwe ministre na DMI Fight aho mu president jobo ndoro kumwe na president Paul Kagame yari bagira bati muzehe twegere dusura tubwire uko bizigendera ku bintu bizamera neza yavuze ibintu nange numva ndimo ndaba ibi bihugu byo hanze abanyamerika babafaransa izo za bagira abasirikare muri Afrika ngo bakoye iki barinde iki bacunga umutekano w'ibihe byananiranye so uyu mugabo rero yabigarutseho agira ati mu byukuri twagize akajagari mu gihugu cyacu kandi twatewe no mu Faransa benshi bati ibi ni kwa gutakaza kwa France France murabizi sani yatangiye kudigadiga no gutakaza hariya muri Niger France yatangiye kudigadiga muri Burkina Faso wo byaranarangiye nta bavuga ko bigishoboka ariko ibi ngibi n'ibya Afrika ikeneye no marabati ko mubyemera kose bo hari gihe mujye nganira n'abantu kuri off camera bati hoya murabana abazungu baracyakomeye baracyari yese barakomeye ariko azirongaza dukomeza kumva ko bakomeye faiblesse zacu no kudakomera kwacu ubundi naho bihere twiyumvemo ko bakomeye twoye no kubangamira ubukomere bwabo ariko tugira icyo dukora natwe dukomere mu buryo umwe cyangwa ubundi ibyo rero ni ukwiyamburira ingo hinabonye imeze nkaho bakidukuruneza ariko ku buryo burindire gite barafite amabezi ya gisirikari barafite inganda usanga percentage nini zishoboka muri izo nganda zabo zigiwabo kuruta uko ziza mu bene igihugu wacu so ibintu rero byose ukabona ko ibintu bikizamba ariko iyo urebye neza uhita ubona ko ibintu bishobora kuba byazakomera so iri jambo rero yavuze rirerire cyane niryo rirerire rya mbere yavuze kuba yaba prime minister wa Senegal benshi bahise bagira batese nini umwuka ubi ni wabugiye gutangira gututumba hagati ya Paris na Dakar ubwo turaza kubireho kuko niba byanashoboka tuze kureba niba hari n'icyo byangiriza ariko ntabwo ari we wa mbere wabutinyutse kugira bati ibi bihugu nibi barakora ibintu by'uburyarya baratujisha na president Paul Kagame ukunda kubigarukaho gowa wabonye ko yaje kugaragaza uburyarya bwa leta zunze ubumwe za Amerika ntabyo kwirirwa tinye no kuvugira mu matamatama cyangwa mu gikarate aba bo president ni bake dufite kuri Afurika ni bake cyane batinyuka bo uzasanga aba president batinyuka kuvuga ibyibihugu by'uburengerazuba b'abanyaburayi bakorera Afurika kandi ibi bitagira icyo bimariye usasangamo nka Perezida Kagame usangemo nka Museveni usangemo nka babajene bagiye gutegeka Senegal usangemo za Burkina Faso usangemo bino bihugu bya Guinea Conakry kwa badumbuya ni aba perezida bake bagerageza ariko yurebye uburyo babizamura nyine kandi ukareba uburyo bo bashaka guhindukira ngo bakore unity bakore inio uhita ubona ko bishobora kubyara ikintu mu buryo umwe cyangwa ubundi erega hari ubuhanga mugomba kumva niyo twakorana n'abari abanyaburayi batadukoresheje igendera biba byingo byabyara ikintu kuba tugikeneye abo banyaburayi b'abahanga ku reka mvuge ngo kuturusha hari wenda kuko hari ibintu ariko ni nako by the way badutanze ku isoko ryo ry'inganda kera mbere yacu hari experience baturusha ariko natwe hari ibyo tubarusha bimwe uwo mutungo kamere byo biri mu imiterere ya Afurika n'ibindi nk'ibyo ntabwo rero kuko byanga bikunda mumenye ko baradukeneye turakeneranye rero ubwo ngubwo aho kugira ngo tube igikoresho twaba bakora ufatanya bikorwa sibyo abo banyamerika bazabyo bafasha igisirikari ariko byanga bikunda bazadukenera natwe dushobora kuba bafatanya bikorwa kuruta uko tuba bakozi babo ibyo ni ibintu bitomboye bigaragara cyane rero aho kwirirwa ubuntu abantu babaye imbereje ati ducecekeho ya tutigumbura bakajya hehe bo bakajya hehe urambwira ngo umushinwa azaza yivumbure ku Munyekongo azi neza yuko ibintu byose akoresha 80% ari ibiva munsi y'ubutaka bwa Kongo Kongo kibigomba kwirinda no kwirinda kuba umucakara ahubwo akemera ko umufatanya bikorwa mu buryo bwa gihanga bw'imibare yakozwe neza tukareba win-win situation ni ikeneye ku butaka bwa Afrika kuko isiyo yabaye umudugudu igisabwa no kwirinda kuba umukoresha umukozi w'umuntu ukaba waba umufatanya bikorwa icyo nicyo gikeneye kuri Afrika nicyo bamwe muri aba bayobozi bacu bamwe bake muri bo bagerageza kugenda berekana cyangwa se bagaragaza yuko ibintu bishobora kuba byakunda bikava mu buryo cyangwa ubundi bigafata umurongo so hanyuma rero reka tugaruke dutazanura amakuru yacu tuyarambure ubwo nizere ko mwamaze kumva ibyo tugiye kuganiraho ku buryo bwagutse cyumusabwa no gukurura agatebe mu kantiza tukagenda turi ingingo ku yindi so twingiye ku butaka bw'u Rwanda
mu bitekerezo mwatanze ku nkuru nabagejejeho mbere mu bitekerezo biri gutangwa hirya no hino kuri social media ku bitangazamakuru bitandukanye abantu benshi icyo bahise birukangiraho no kubwira urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyati nimuhangaze nimwongere muhangaze nimwe hari n'umuntu wanyandikiye hano rwose yanyandikiye ngo rekanze murebe rekanze ndebe nsome ubutumwa bwe ndabugeraho se mukabyera mfite ubutumwa bwinshi cyane mfite ubutumwa bwinshi nari nifuje ko mbasomera ubutumwa mwihangane gatoya nimbugeraho hano nimbugeraho hano ndebe ko abantu benshi nyine iriya nkuru yo bayifashe nk'ibidasanzwe byagaragaye ku butaka bw'u Rwanda ariko bahita bamira nk'ababonye akanya keza kukongera kwibutsa yego nabugezeho byanyandikiraga mbwira ati tugiye kwinjira mu matora y'umukuru w'igihugu cyacu subunava izina rye ntago ari ngombwa kuko bino bintu mbisomye ntegeze mbimuvugisha ariko araza guhita yumva wenda yagize ati mu busesenguzi bwanyu nkigikiye kuri nshingiye kuri ziriya ntwaro zabonetse kwa Eugene ntibigaragara yuko hakiri n'abandi bakizifite iki ni ikibazo yibazaga kuki se hatakongera gupangwa isakwa rusange ritunguranye mubone yuko hadafatwa n'izindi rwose ikindi yakomeje agira ati kimwe n'ababicanyi bakihishahisha mbona bifitanye isano uyu numwe mubadukurikira numwe bakurikiranira hafa makuru dukunda kubategura no kubagezaho mu bihe bitandukanye ati nta buryo kihakorwa isakwa rusange mu gihugu cy'u Rwanda hakorwa isakwa rusange ritunguranye tugacekira n'abandi bantu bagifite intwaro mu bubiko bwabo ubwo yagenderaga ku makuru atandukanye twabagejejeho ati kandi ndabona bafite aho bihuriye n'ababicanyi turi kubona hirya no hino ubwo ni nk'uri ya mugabo nyine twari tumaze ejo watangaye ejo yibereye munsi y'umwobo nyine umugore wamusanga yo nijoro akazamuka bakatera akabariro bakakora ibikorwa by'ishimisha mu biramanwa yagira agasubira mu ndaki akaryama imyaka 23 abantu bagize bataka n'akaga cyakoze n'umugabo rero reka twigarukiye ku buryo yafashwe uyu mugabo benshi bibazaga ngo ese iyo myaka 21 koko nta bantu bari bazi ko uwo muntu atuye aho ngaho oya nimwumve yuko abantu mu byukuri abanyarwanda muri abantu bo gushimirwa na udereza muri abantu benshi cyane nabonye bashaka kubaka iki gihugu kandi ku kiguzi icyo ari cyo cyose nuko bashobora nk'abasivili dufite inzego z'igisirikare ziri kurinda umupaka kandi neza ziri gucunga umutekano ziri gusavinga umutekano kandi neza n'izindi nzego z'umutekano bafatanya ariko n'abaturage b'u Rwanda ni abantu bo kwishimirwa ubona ko abanyarwanda ari abantu bo kubamo mu buryo bumwe cyangwa ubundi rwose njyewe I'm proud of being Rwandan I'm proud of being here in this place mu byukuri ubona abanyarwanda ni abantu beza bo guturana nabo gutura mu kubamwo kuko ikibi and even if bataba bose ariko ikibi kirarwanwa bagerageza kukirwanya mu byukuri uyu mugabo uburyo yafashwe ni uburyo butigeze RIB yakoze akazi kayo nk'iyamenye amakuru nk'iyagenjije icyaha ariko ni amakuru yavuye mu baturage uti gute rero uyu mugabo ntarindwa Emmanuel ndumva na Eugene bibandiraga uyu kugira ngo bagere aho babyarana ntago Eugene yigeze yari umugore wa first of all wa ntarindwa ntago yari umukunzi we first of all ahubwo uyu mugabo inkotanyi zikimara kubohora igihugu muri 1994 uyu mugabo yahise tiritiri ahungira ku butaka bwa Congo amaze kugera ku butaka bwa Congo araduye aravuga ati iki gihugu ndakigwamo amaherezo inzara irantikirizamo 2001 arongera arakatagaruka mu Rwanda mu kugaruka mu Rwanda rero yahise ajya hariya za busasamana hariya nyine ari naho yakoreye genocide agiye busasamana icyo yakoze yahise yigira kwa Eugene ati nshumbikiranya kugira imana kuko nindeba nabi barandahira ibyaha nakoze ndabizi so uno mugabo icyabaye nuko mu kugira hariya we yahise agira ate yahise asaburiya mubyeyi ati kubona ibintu bikomeye cyangwa se kubona ibintu bitoroshye naka na gato byaca mu ziyi nzira biragenda gute muri rusange kugira ngo umuntu abe yabasha kwihisha by'igihe kinini ariho ejo nababwiraga ngo amaraso mu bintu muzakinisha amaraso mu bintu ugomba kwitwararika mucungane n'amaraso uzakora ibindi byaha ariko nugira ku maraso uzibukire uyu mugabo kuva 2001 rero uriya mubye uriya mugore bita Eugene aha mu karere ka Nyanza ubusanzwe ya makuru na kumbona rakomera ageze hanze mu kabyara mwe ariko yangandi buze kuyagaruka mu minota iri imbere reka aya ngaya mbenyabatsimbiye reka aya ngaya mbenyabahishe turaza kuyagarukaho mu kanya pe turaza kuyagarukaho mu kanya nari nkibabwira rero uyu mugabo kuva 2001 rero agarutse avuye muri Congo ageze ku butaka bw'u Rwanda yahise yigira kwa Eugene nuko Eugene aramubwira ati shaka ukuntu utsayidira umisha
icyo bakoze bahise bacukura umwobo hariya muri iriya nzu muri iriya ndake naberetsejo umugabo yinjiramo uno mugabo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rurasobanura yuko nta makuru yarafite y'ibibera mu gihugu uyu mugabo ikindi kintu giteye ubwoba mwabantu yaragifite indangamuntu irimo ubwoko indangamuntu y'uko bwahabyari ku butegetsi bwahabyari imana imwe yabagara imwe ngo hutu tutsi twa yarakibitse mu isokore cyo yarakifite yarakiryamye hariya hano umuntu ukuntu abantu bapfuye ese ubu koko ari uko se niye mvugo nakoresha simbe ntukanyese kuko uyu hari igitutsi bita gupfuhagaza uyu mugabo murabona byari imeze bite imyaka 23 mu mwobo buriya se yogaga urebye ukuntu ari gusa sinzi niba umuntu yo buriya avuga ko yabonaga kanya ko kwitera utuzi kuko yihakangaga yasohokaga mu mwobo ninjoro akaganira n'umugore we kuko urumva uno Eugene yageze haba n'umugore we ibi byarangira rero akagira ati rero umugore mwiza wampishe umugore mwiza wambereye ubwihisho akagira gutya kongera kimanukira muri akimanukira muri uriya mwobo akongera akimanukira rwagati muri uriya mwobo ariko kunasa kweri so mukamana ariko cyakora uyu mugore arahisha pe mukamana Eugene arahisha noneho rero kugira ngo n'umugabo tunamuveho mwabiyumvise ko yarakitungira indangamuntu ariko se nk'iriya ndangamuntu ariko se service yari kuzajya gusereba service yari kuzagenda avuga ati mbyangombwa koko kajyaka agasohora iriya ndangamuntu yanditsemo ngo hutu mu gihugu cy'u Rwanda akako nakumira ugahetsa kana kako ariko nta n'ukundi umuntu yabigenza ubwo ni ibyo ari icyo dushima n'uko inzego zo zakoze akazi kazo wari uri kwibaza rero uti yafashwe gute ko byari biri mwibanga rikomeye cyane abaturage bagenda muri uriya rugo rwa Mukamana Eugene bari bazi ko ari nk'umuguru uraho gusa utagira umugabo ariko bakabona afite umwana bakabona yarabyaye bakibaza uyu muntu yabyaranye na ariko abantu uri ukuntu abantu bahisha amabanga binakomeye bakibaza ati Mukamana Eugene ko turi inshuti yacu duturanye ko dusaba n'umunyu ko turahura wabyaye uti bakacicikana mukamana nawe gacicika ati hoya n'umuntu uri iyo ngiyo akagerageza hanyuma rero abantu bagendaga muri uru rugo ubwo ni inshuti z'urumuryango nibo baje gutanga amakuru nibo baje kwitangira amakuru mu buyobozi ati turakeka ko witwa runaka yaba yihishe muri uru rugo nuko bw'inzego z'umutekano zirimo n'urwego rwa RIB rw'igihugu rw'ugenzacyaha tayari ni kuri uriya mugabo kumucakira baza gusanga ari muri iriya ndake mu ibazwa rye nyine n'umugabo ubona huzagurika n'umugabo bivuga yuko ubona ko ameze ntafite amakuru nyine y'ibibera mu gihugu nababwiye ngo nimutekereze kuba waba ugifite indangamuntu yawe yanditsemo ngo hutu kuba waba ugifite indangamuntu yawe yanditsemo ngo twa kasa mutwe yakangara tete ngayo nguko mwabantu mwe rero nuko no mugabo yaje gufatwa baracyacumukiye kuri station ya Busasamana mugabo nyiko ingingo ya 92 ivuga ku byaha n'ibihano muri rusange iki cyayo kibahamye nyine mu mwabonye uko bizagenda nubwo igifungo cya burundu kandi kitagomba kugabanywa cyangwa kitagomba kugira inyoroshyo kubwo impamvu yari yo yose ubwo ni cya burundu nyine nta bindi uriya mubyeyi nawe arabonye hazaba bashobora gucirwa igira mu 300 amaze bashobora gufungwa gira hafi muri 6 n'ibindi nk'ibyo azira kukuba guhishira amakuru azira kuguhishira ibikoresho bya byarifashijwe gukoresha cyane n'ibindi nk'ibyo ariko giye nabonye kirya gihano hari menye kitanakomeye sufasha umujenosideri uza uko yabikoze uramuhisha uramugaburiye noneho reka ne kurengera ngo ngekura ariko mu byukuri abantu batangaye cyangwa se bumiye kukubona mu Rwanda hakiri umuntu ushobora kuresista gutya agihishiriye umuntu wakoze ibyaha nkabiriya benshi rero bakibona n'amakuru babanje baratangara ariko bahita bagira bati iki ni ikimenyetso cy'uko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mimu namwe baturage kuko RIB mu byo yibukije abaturage ni no kubabwira iti ni mwitondere guhishira aba bantu b'abanyabyaha muri uyu muryango wundi tunareke n'uwakoze genocide nabandi bantu bahishiriwe mu ndaki mwagiye mucukurira indaki mukabahenengezamo mukabashyiramo nabandi bantu mukirenzeho ibyatsi nabandi bantu mugihishira mwahinduriye amazina mwahinduriye inyogosha amenyo murayasongura n'ibindi nk'ibyo byose byo kugira ngo mubahishiriye iyo ugaragaye huko wahishiriye wakoze icyaha yumenye yuko nawe muri uyu mucyango ubundi wisanga wabaye nk'umufatanya cyaha mu buryo mucyango ubundi bitewe n'icy'amategeko agena so ubwo rero nimutangira amakuru ku gihe amakuru muba munatanga by the way mwibuke yuko hari icyo amaze hari icyo afasha igihugu sibyo byo ni ibintu tugomba no kujya tumenya tunagarukaho so hanyuma rero ubwo rero niho abantu bari kugira bati n'abandi bose mu bifite mushobora kwigendera kuvuga ati nange rero nyuma yo kubona ibibi byo guhishira umunyacya ntekereza ko nta kintu bagutwara reka tubivuge muri ubu buryo reka mbarabure wa magana imvu nkoresha imvugo yobo uramutse uhishiriye umunyacyaha wari umaze imyaka 8 wari umuhishe ukajya ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ukavuga ati banya kubaho nyuma y'umunyarwanda yuko ntekereje nk'umunyarwanda nyuma yo gutekereza ikibi narindi gukora hari amakuru nari mfite nari naranze gutanga ariko rwose ndabasabye ntimumpotaje nje kuyatanga mfite umuntu mbitsi wakoze ibyaha bimeze gutya na gutya ariko wari uzi ko ntekereza ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rudashobora guhita ruvuga ngo nawe ukoze icyaha bigiye kugenda gutya na gutya I think so sinzi neza ariko I think so
fata igenda nifite umuntu wishe umuntu nuko ampungiraho nuko ndamuhisha meze yarabaye umunani ariko naje kureba makuru naje kureba uburyo kindi guhemuka rwose mbahaye makuru ari hariya nimuze mufata umunyabyahave agiye gukanirwa mu kwiye ntekereza ko inkiko n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzi cyase ntekereza ko byaba skandali byaba ikibazo cyangwa se watangira kuba gukurikiranwa mu buryo umwe cyangwa ubundi byo nibyo ntekereje ariko bwo ariko mutanga amakuru nta ntekereza ko nta n'igikuba cyaba cyacise nta nubwo ari bibi so hanyuma rero reka twisohokere ku butaka bwa Repubulika y'u Rwanda twerekeze ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo turebe uko bimeze hagati y'umupaka w'u Rwanda n'ubona na Kongo n'ubundi igihinduka cyo ntacyo inzego z'u Rwanda gucunga umupaka zo ziba zigikomeje kuba ziri maso usaha kujya ku butaka bwa Kongo muri Rubaya reka dusohoke ku mirongo y'urugamba gato twinjira muri Rubaya Rubaya abaturage baho bamwe na bamwe bari hariya muri teritwari ya Masisi batangiye kuvamo kamera nk'abashaka kuba bakivumbura ariko abivumbuye bakavuga yuko ngo n'ubundi ngo zaba ari inkoma amashyi z'ubutegetsi bwa Tshisekedi bari kubishingira ngo kukuba byonyine M23 yarafashe kariya gace ka Rubaya abaturage batangarije VUA yuko ibi bintu ngo ari ikibazo gikomeye cyane kuko ngo M23 yatangiye gucukura amabuye y'agaciro ibi ni ibitangazwa n'aba baturage batangiye gucukura amabuye y'agaciro kandi umujyi wa Rubaya wafashwe ku itariki ya 30 nibwo rwose wari umaze kugira mu biganza bya M23 ku itariki ya 30 zo kwa kane nibwo M23 yari imaze kuwucakira gukozamo ibirenge hose aho igira iti ni njyewe ni njye urimo hano ni njye uhagenzura abaturage batiriwe ngo batangiye kwicukurira amabuye y'agaciro kandi ku buryo ngo babikora amasaha 24 kuri 28 ibi ni ibitangazwa n'abantu baturage rero benshi mu baganire na VUA baragira bati ibi biduteye ubwoba kuko dushobora kuri buze kuzabona intambara mbi cyane cyangwa se ikomeye te kuba ubucukuzi bw'amabuye bwatangiye bari kubishingiraho bagira bati M23 igiye kongera ibintu ubushobozi kubijyanye n'amafaranga atuko babona amafaranga niko bagura izindi ntwaro kandi mwibuka ko Rubaya bagezemo barayifashe bakubita umwanzi baramwamurira bamurenza hirya mu nkengero za Rubaya bivuze ngo Rubaya barayifite batuyemo neza ariko ikintu ugomba kumenya mwibuka ko Rubaya hagaragaye amashusho hagaragaye videos bahamagarira urubyiruko rw'abahungu n'abakobwa benshi cyane buzura binjiye mu makamyo bashyirwa mu makamyo bajyanwa guharwa imyitozo ya gisirikare ubu bari gukarishwa ejo n'ejo bundi turaza kubona tubone bamenye amabatariyani mashya agomba kwitwa Alliance Fleuve Congo M23 agomba kwifatikanya n'indi mitwe ya politiki biyemeje gukuraho ubutegetsi bw'ikibi nk'uko bivuga bwa Tshisekedi ubwo byanga bikunda umusaruro muri uyu mwe cyangwa ubundi ushobora kuzatangwa ariko hakaba n'abavuze ngo aba bajene ni nk'abane sinzi ukuntu nabyita mu Kinyarwanda ni nk'inkoma amashyi z'ubutegetsi bwa Kinshasa zije kwiyerurutsa imbere y'itangazamakuru mpuzamahanga ngo zerekane yuko zibabaye cyangwa ngo bashobora kuba banakoreshejwe ngo bishyure bajye mu itangazamakuru mpuzamahanga kuko twaje kwibonera yuko iri itangazamakuru mpuzamahanga akenshi mu by'ukuri ubusanga n'ibyo batangaza ku bihugu bya ubusanga nibyo batangaza kuri ibihugu byacu bya Afrika akenshi birabayazinga kugira ngo bumvikanishe kuko baza bashaka inkuru mbi cyane hano iwacu niyo mpamvu rero naje kubona ngiye ntabitsimbara kuvuga ngo abaturage ngo barubaya ngo bafite ubwoba ngo bari kwinubira kuba M23 yarafashe Rubaya ejo buri twarabonye usinzi uburyo abajene burira amakamyo baniganwa bavuga ati mutubabarire muduhamagare natwe tugende tubohore igihugu cyacu tubohore ubutaka bwacu tubohore kavukire zacu so abantu rero basa naho bavuze bati nta bakizera ibintu bitangazwa n'abo bantu batangarije VUA byo biragoye nacyo niko batigeze babitangariza ama TV lokale cyangwa ama radio lokale ngo koko bamenye niba babajwe na biriyezo Rubaya rero na gace nibura kabitse hafi 70% bya koruta ndetse ngo n'izindi nkengero ngo zikikije Rubaya harimo gasegereti ku gipimo kiri hejuru aha nawo ari mu mirimo ya M23 ibigaragaza yuko bigikubiye gake cyane kuko ubutegetsi bw'Ikinshasa bufite amahirwe yo kuba bwazongera gukoza ikirenge muri uyu mutungo kamere uri muri ubu burasirazuba bwa kino gihugu cya Congo abantu baragira bati birwose ntibiribuze koroha cyangwa ntibyoroshye n'aka na gato kuko M23 yatangazaga yuko ngo idashaka gucukura yavugaga yuko kuko ngira ngo na leta na koloneli buri ngoma ibiyana bihakanye mu byo batangazaga ubutegetsi bw'Ikinshasa bwaje guhita busohora itangazo rivuga ngo M23 iri gucukura amabuye amasaha 24 kuri 28 bati buri munsi ari kwambuka amatoni n'amatoni yaciye ku mupaka ahuza u Rwanda n'iki gihugu cya Congo ngo w'ibiro w'ibintu bitayunguruye byinjira ku butaka bw'u Rwanda bya koruta bivuze ngo hari koruta iva ku butaka bwa Congo yinjira mu Rwanda itayunguruye ibyo ni itangazo ryashyize risurwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa yuko M23 iri gucukura ariko bo ntibaba banayemera bavuga ko ari RDF iriyo ibyo rabitangaza muri ubwo buryo rero ariko mu by'ukuri ibyo ni ibintu ubwo bamaze kumenya iby'aya matangazo y'ubutegetsi bwa Kinshasa ntekereza yuko bo batatindaho cyane cyangwa se batanatsimbararaho kuko ni ibirego byaba atari bishya ku gihugu cya Congo
yabikorera ku gihugu cy'u Rwanda. U Rwanda rero nta kintu ruratangaza ku bijyanye n'ibyo kuvuga ngo hari koruta ngo zitayunguruye zingira ku butaka bw'u Rwanda umunsi kuwundi ngo bica ku mupaka nguhuza u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iyo tangaza ibi bavuga yuko ibyo ngibyo ngo byinjira bitayunguruye ubwo byaba biza kuyungururwa hehe ku butaka bw'u Rwanda. Ariko uhita ureba buryo igihugu kimwe kivuga ngo umutungo wacu nguva ngo ku mupaka ngo kambuka ngo kinjira mu kindi gihugu kibizi. Cyakora hari ibintu mwagiye mugaragara bigaragaza yuko mwabaye barutaga isasi imbere y'abaturage banyu pe. Niba igihugu cyo ki niwe musohoye itangazo muvuga yuko muza hizo za izo koruta zinjira ziva ku butaka bwa Kongo zinjira mu Rwanda, uhita wibaza ikibazo kibaza giti hese niba zinjirayo mubizi kuki muzaho zinjirira kuki mutagiye ngo muharinde mucunga umutekano batubona ubuswa na za mbaraga nkiya za kino gihugu busanzwe. Nkuvuga ngo wibo uzukwiba uzahakwiba uzinaho guhisha ariko n'ibintu ugira icyo ushaka kubikora uretse kuboroga gusa no gutaka nk'agahinjo wa mugani wa uravuga tunyibyanyibya ubunyibya ciya ubunyibya giye guhisha ibyanyibyanga why don't you go there nyine ngo mujye aho kuri uwo mupaka mubona muvuga icyo gisirikare cy'u Rwanda n'abo baturage bacukura izo koruta bazingirana. Utwo dutangazo rero n'udutangazo ubona twabaye nk'indirimbo zo kwifashisha icyo twita amatakira ngo hicyo twita kwisohora mu isoni n'ikimwaro mu rwego rwo kugira ngo abaturage b'ikinshasa mukomeze mubajijishe. Aba bagabo benshi ubusanga bari kuvuga ibingibi bamwe banafite ibyaha bakurikiranwe byo kunyereza imitungo kamere y'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubwenge butari bwinshi cyane rero bwigaragaye muri aba bategetsi nuko nta kirinze nyine nta kisumbuye babikoraho byo biri bukomeze bimere gutyo bati umupaka w'u Rwanda tubonye binjira bafite ibinibe none ikintu nyine aba bantu bahita banengera bangaba no kuba bavuga ati tuzaho binjirira tuzi n'igihe babyacukura tuzi n'igihe bayambukanira ariko nyine kaba nta bushobozi mufite bwo kugira icyo mwaba mwakora ibyo nyine ho abahanga bahita bagira bati ibingibi n'amatakira ngo hino gushaka gukomeza gusiga icyasha ikindi gihugu nyine binabaye ari nabyo tubwo mwaba muri ibigwari by'iteka ryose n'icyaba ari igitangaza erega buriya byaba ari ikibazo gikomeye umuntu yakwibye ntumenye aho yakwibye ntumenye n'uburyo yinjiraje kukwiba none urabizi ntacyo ushaka kubikora wese ubwo butakirande ngo bigende bite nonese niba ari byo kuko nkizo kuruta zinjira Kongo mubizi ninde wundi waza kubabwira ati reka tubihagarike muba muri kubibwira ndetse nyine none so ni ibintu rero usanga wibaza ugasanga iyo Kongo nyine ni ntaho ndi ntaho yibereye n'ugukomeza kwiyaranja muri buriya buryo ariko ni igihugu kiba cyagaragaje imbaraga zikiritse cyane muri politiki imbaraga zikiritse cyane mu gufata imyanzuro ndetse no kugira icyo gikora ku gihugu abana abene igihugu benshi cyane bariyakiriye babonye yuko nta butegetsi bafite muri makeya buryo bwonyine bababona basigaranye rero no kubana nabyo kuriya urabona yuko hano dufite isinzi ry'imbunda ejo ziyigaruriwe na M23 izi n'imbunda zari zimaze iminsi mike zishyizwe ku rugamba ngo bifashishe ngo bayisubize inyuma zizigarurira abarundi barazitaye bariruka nka barigendera so reka duhite twinjira Burundi rero president ndayishimiye rwose mujye atangaza aragira ati mfite impungenge z'uko Burundi bushobora guterwa isaha n'isaha ninde watera Burundi kuri nocuro ninde mwanzi uhari wo kwinjira mu Burundi n'imbunda n'inkoho n'isinzi ry'abasirikari akagi Burundi kwa ndayishimiye arahari ninde twamwita ndi kuyihe mpamvu noneho ifatise twavuga yuko Burundi bwenda guterwa mu buryo umwe cyangwa ubundi so ibi ni ibintu buri muntu wese ari kwibaza niba koko bihari kuko abantu benshi bahise bagira bati ese koko president Evariste Ndayishimiye uri kuvuga yuko ashobora kuba yaterwa isaha n'isaha ibi ni byo bihari nibyo tugiye kwita ukuri no gutindaho kuko benshi batinda kuri ibyo cyangwa se bagira icyo bibaza kuri ibyo ngibyo nuko banyiricyubahiro Ndayishimiye ejo yarari imbere y'intwara muheto ababwira yuko ibintu bitameze neza ababwira yuko haba imbere mu gihugu haba hanze y'igihugu haba no ku mipaka ngo bakwiye kongera bakaminjira mu gafo n'abasirikari wabonaga bamuteza amatwi benshi bakareba naho bakaganirira no mu matamatama kuko mu by'ukuri ibyo bavugaga babonaga ubwabo babonaga yuko ari nk'uko bakina kujya imbere y'abarundi ukababwira yuko isaha n'isaha baterwa n'ubundi baratewe ahubwo n'ubutegetsi bwabo butigeze buberekeye ibyo ushaka kubakorera cyangwa kubagezaho ubwabyo ibi bintu babinengeye Ndayishimiye kuko Ndayishimiye hari n'abatatinye kumufata nko guca igikuba bambwiye ati niba uvuga ko tugomba guhora turyamiye amajanga isaha n'isaha twaterwa nande ntigeze ya mentioning ngo avuge ngo niye ditabare ritabare nibo bantu bari bagiye gutembagaza ubutegetsi 2015 aho yonge yarwumvikana arangurira ijwi ati urabona ati bacumbikiwe n'u Rwanda bagiye ritabare iri ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu Rwanda hari impunzi z'abasivili bizwi b'abana b'abagore b'abagabo b'abasaza bo batari n'abapolitisiyani majorities muri bo ariko ka kantu k'icyo twita ubwoko n'ironda bwoko ry'igikenyeri ku butaka bw'u Burundi still uyu mugabo Ndayishimiye rero ubwo yari imbere y'abasirikari deuxième troisième ni nka zone ya gatatu niko nabivuga mu kirundi cyangwa mu kinyarwanda
yabwiraga yuko ngo ibintu bikomakomeye cyane ibi n'abari bahagarariye gisirikare hari harimo abahagarariye gisirikare n'igipolisi harongera ati urwanda ni ruvi buzi mu bugi rugibuntu ati kuba rucumbikiye bakomeza kugira kuri yatabagiriye n'abigihugu ntibarakuri inkota mu rwote ibi byose abantu bari kubigaragaza mu gihe hari yashize iminsi mikiye ku butaka bwa Burundi humvikanye iterwa ry'amagrenade mu gisagara cya Bujumbura byato na hato Redi tabara iri mu bataratinye kugira bati ibi bintu Burundi buri gukora ni nko kwiva ni nko kwikura mu isoni ni nko kwikura mu kimwaro ndetse no guhishira ububi n'ubugome buri gukorwa n'iyi leta yitireta nkozi atari ko mu gikuri nta kintu yabashije gukora kandi nuza gusanga nuza gutega amatwi z'imvugo za ndayishimiye ni fotokopi y'imvugo za Tshisekedi Tshisekedi kano kanya nta wamembye gukora byo ntubimbaza Tshisekedi kano kanya yananiye gushyiraho guverinoma ndashimiye nawe ari mu nzira zo guharura no gutegura kugira kuri manda ya kabiri Semumbo nizanyu murabona zayicakira rabira bizakunda ariko rero bavugaga yuko uburyo bwonyine bwo gutakamba no gutakambira bene igihugu harimo n'abasirikare babwira yuko ngo bagomba gora baryamye amajanja abahanga benshi bagaragaza yuko umwanzi Burundi ndayishimiye ari kubwira barundi atagaragara mu mboni zabo iyo redi tabara iberiye mu abaturage nabo bagabo dutero rimwe na rimwe nabwo rwose sinzi ubona tubari udutero turo tudafatitse abantu baravuga yuko ibi ngibi ari ukugira ngo ndayishimiye namara kwikoma abaturanyi namara kubumvisha yuko ari bo banzi namara kubabwira nkuko yababwiye ngo erega ngo iyo dushatse kugira igikorwa cy'iterambere iyo dushatse kubaka ibikorwa remezo bimeze neza iyo dushatse kugira projet zikomeye ati babisubiza inyuma nyamara mu mwibuke niwe muntu wajya gatanga itegeko ngo ni mu rwanje visit Rwanda muyisenye mwange kuyambara mugire mute ntaho amagambo twigeze tubona kuri isa amagambo atagira ibikorwa yigeze agira icyamataringa ni ijambo ry'Imana riravuga ngo ukwizera kutagira ibikorwa kuba ari zero aya magambo abakuru b'ibihugu rero babwira n'abaturage babo ntacyo bakoze ibintu byadogereye kujya imbere y'abaturage ukababwira ngo umwanzi n'uva hanze ejo wari uri kubabwira ngo ni ibisuma ni ibisambo nibo basenye igihugu nuko ibyo bintu bibiri biragongana ntacyo biri buze ni kumeza ibiganiro abahanga ntago bigeze batinda kubwira ndayishimiye nti bati wowe ikintu usabwa ni ikintu kimwe gusa ni uguhindura imitekerereze n'imitegekere yawe mu buhe buryo nukwemera kugira igihugu cy'abaturage bamwe muri rusange basenye umugozi umwe ahasigaye ukabereka umurongo ngenderwaho ibigomba kuvugururwa ukareka hari abavuze ati ndayishimiye uwavugaga yuko ngo cyo muri mwabonye ubwo minister w'intebe yagiraga byinshi atangaza bari kuvuga amafaranga y'umurengera ngo akoreshwe n'umukuru w'igihugu cyakora twasanze ari ibintu tutatinda wenda no mu bindi bihugu bibaho ariko ku gihugu kiri muri kondisiyo crise nkiriya bati ibi byo ni nakaga nakangaratete babona yuko ngo bari no gushaka kumwongera amafaranga n'ibindi nk'ibyo baravuga ibintu birarangira nyiricyubahiro nyine abari nyiricyubahiro ariko ikintu gikomeye ku butaka bw'u Burundi si uguhoza u Rwanda mu kanwa benshi hari n'abatinyutse babimubwira mu mazina ati u Rwanda ko rwagusize u Rwanda ko rukukuru ari rukuru kukuruta cyane wari rw'igihugu gihoraho bangana narwo bati ndayishimiye nturi ku rwego rwo guhangana n'u Rwanda uri ku rwego rwo kwiyunga n'u Rwanda if you can't beat me join me ntabwo igihe cyandayishimiye arimo ntabwo igihe ndashimiye ukuboko ndashimiye afite si urwo gufata u Rwanda ngo arusunike ukuboko ndashimiye afite ni urwo gufata u Rwanda akarwiyegereza ukuboko ndashimiye afite si urwo gufata u Rwanda ngo arugire umwanzi ukuboko kwandashimiye kano kanya byagira akamaro afasha u Rwanda akarugira inshuti kuko gufata u Rwanda ukarugira umwanzi biri busigare ari wowe bya affectings biri busigare wowe bigize ingaruka mu gihugu cyangwa gufata u Rwanda ukagira urushinge bitagenze neza iwawe n'aba baturage bawe ni abahanga banareba kuri bazabona yuko bajishu babeshye cyo bazakora kuko ubutegetsi mwabonye ubwicanyi burimo burakorwa mu Burundi buri munsi baratoragura abantu ngo bishwe n'imbonerakure bivugwa yuko ngo ari abatavuga rumwe n'ubutegetsi n'ibindi nk'ibyo it's okay wenda reka nkore imezere z'ukuri kya kantu njye numva hanze bavuga ngo nta leta itice ibyo biraba n'ibyanyu nyine nk'uko mama mbyumvira ariko nibura reka turebe ibigaragarira amaso bishobora kugirira imbaga ngari imbaga nyamwinshi nyine akamaro nyine bishobora kwigirira akamaro mu buryo bumwe cyangwa ubundi kurutuko dutinda cyane ku kuvuga ngo hariya bimeze gutyo hariya byanze hariya byakunze duhi tugeda so kuba gushyira hamwe gukorera hamwe ni ibintu bishobora kuba byatanga umusaruro kuruta uko tubona abaturanyi bacu ibibazo cyangwa se baduteza ibibazo bino bintu bikora gushora abantu ku buryo bahita bagaruka ku kintu kigira gite ariko se kuko u Rwanda tuzi rwatabaye Burundi inshuro zirenze enye ahantu hakomeye ndashimiye ariko kuvuga ibi bintu ntagira isoni ndashimiye iyo bino bintu bisohotse ku rurimi rwe ntagira isoni hari abarwanyi batemaga bashakaga kukaba ibitero simusiga ku butaka bw'u Burundi abasirikare b'u Rwanda bigeze kubafata icyo gihe barafashwe baterwa ipingu bashyikirizwa igihugu cy'u Burundi basubizwayo ibyo birarangira
turituriza turarenzaho rwose turabifata nk'ibintu nk'uko byari inshingano yo kugihugu kigomba guhekereza umwanzi mu gihe kimufashe gukinda igihugu. Aba banyarwanda mubona nibo bajimije isoko rya Bujumbura murabyibuka ritokombera rigiye kuba umuyonga indege zivinaha zijyayo mwigize mu byuvuye mu kindi gihugu. Kongo yari hari, Uganda yari, Tanzania yari hari, ariko Rwanda rero rwagiyeyo murabyibuka ubwo abasirikare b'abarundi batawe na FDN bina byose ntago mubizi babye cuti bavandimwe. Ibyo byose rero ndayishimiye yabiciye hejuru ari mwararuga abaturage bababwira ngo umwanzi nuriya. Ibi bintu muba mukorera abaturage muzabasiga mukava kuri ubwo butegetsi mukagenda ngiye nahereye kera mbibabwira ibi bintu muba muri kuduhemukira muba muri kuduha umurage w'umwanda tutari dukeneye. Mbona mwakagiye rwose mutwereka ibyiza byo kuba abaturanyi bacu ari beza kuruta uko muhora indirimbo zanyu zarabaye kutubwira ngo ni babi ibibazo byacu nibo bitagenda neza nibo mubona byanze nibo biturukaho. So no way ibi kandi ntago mnekereza ko bizajya byendinga hapo neza sintekereza ko ari success byenda kutuzanira ku ntebe yacu nayo mbona hasigaye abarundi abanyarwanda bakongomana abaganda batanzania abanyakenya South Sudan Somalia. Imana iduhane umugisha nyuma ya none tuzaseka nyuma ya none tuzicara ku meza tujye tuvugana ati higeze kubaho ariko Imana ishimwe ko twatsinze ubutegetsi bwiza tuzaba dufite cyangwa se ubutegetsi bwiza dufite ubwo ntekereza ko umwe ruzajya uva mu gihugu kimujye mu kindi uduhereye kubiri mu Rwanda bamwe ni bebe hari gihe bamwe bazajya baza bakavugira batereka twigire kuri bariya hari ko byagenze neza. Inama zikomeye zirabera mu Rwanda ariko ibi bintu nabyo byakababera isomo izi nama zikomeye mu Rwanda dufite abantu barenga ibihumbi bibiri bitabiriye forum bitabiriye inama y'abashoramari ibigo byikorera ku biti byabyo byose biba biri buze gusigira amafaranga bene igihugu muri yo mwe cyangwa ubundi ntacyo byabitwaye zizige ziba hosted mu bindi bihugu duturanye nabyo hose bakagenda bumva kuri icyo cyangwa cyo kuba igihugu kiri safe bakumva kuri icyo cyangwa cyo kuba igihugu gifite umutekano n'ibindi nk'ibyo byo. So reka rero niyo kwize mu magambo nshubi nsubikira aha ngandi makuru aza kuza mu masaha imbere mbabwira ngo blessings over blessing murakomeza kubana nanjye mu zindi gahunda ziri imbere. Ciao ciao.